Iyo utabikunda kandi udealinga na characters nyinshi zitandukanye, ntabwo byoroshye. Cyane cyane abana bo mudealinga nabo nabo bava muri za famille zitandukanye. Bamwe bakuriye muri discipline, abandi ni babandi b'ibirara n'iki, ariko bose bashyira hamwe ukabigisha wowe. Ubundi wowe nk'umwarimu nawe ubwawe, iyo ubikunda, ugomba kugira uburyo bwawe bwo kumotivatinga abana. Ariko rero ikibazo ahubwo uvuga mutagira ni uko mukunda kugira mu mashuri ni ya mibare myinshi. Nawe njye ntabwo nemeraga ko umwana yigisha aba coached, kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo imbwa nyinshi ziyobya, abahigi benshi bayobya imbwa. Urabyumva? Bayobya imbwa. Nawe niba nkwigisha jyewe, hanyuma nkabona ukumva rwose uri inyuma, wagombaga coach, ngwino nzakwigisha, ntabwo nzabisabira amafaranga kuko nicyo mpemberwa. Urabyumva? Nzi niba mu kiruhuko nzatanga amasaha, uze rwose mbikunyuzemo, ufata abandi niba bakuri inyuma. Urabyumva? Ariko si n'ibyo gusa, iyo witaye ku bana individual, biga ntawe utakara. Ariko si ngo bose bagendera ku ruhande rumwe.